Ya ikaze bakunzi ba Mimenya TV ndabasuje aho muherereye hose ndabakunda cyane. Okay, ntangiye mbifuriza iminsi mikuru, Noheli nziza, umwaka mushya muhire w'amata n'ubuki, nyine uzatubere w'ibyishimo. Ndabasuje rero ndabakunda cyane, murabizi ni kwa kundi, gahunda ni kwa kundi ni ugushya nyine. Okay, nkaba ariko muranyihangana izuba rimeze nabi, namwe muri kubibona. Izuba ni hatari, ngo nta kwambara ku kibaho no guhora umuntu yikuye nyine. Ndabakunda rero, murabizi mbahoza ku mutima, ndabazirikana nyine. Murabe imbere ku buzima bwanjye, Imana igikomeza ibaho umugisha. Wowe wakoze subscribe, like, share, comment, ni ukuri aho uri hose wumve ko ngukunda kandi nguhoza ku mutima. Uyu munsi rero intego ni ukubifuriza umwaka mushya no kubifuriza Noheli nziza, ariko hagati aho mukaba mwarankoreye iki? Ibura ry'abagabo ryakomeje gukaza umurego. Ubu ngubu ngiye gutangira umwaka ndi singo, murabyumva mute koko? Umva muranyaga, ibaze ko ngiye gutangira umwaka ndi singo. Icyo kintu muri kugitekerezaho gute kweri? Mva nyine nta kintu mfite cyo kuvuga, gusa icyo nenda kuvuga ni uko ntangiye umwaka ndi singo, kandi nkurishaje ko nasabye umukunzi. Ubu koko ndi umukobwa mubi? Mwambabariye wenda mukirengagiza imibyibuhire ikabije ko uyu muntu abyibushye nk'udatekereza hari gahunda ibitagenda neza mu buriri buriya, kubera kuba umuntu ari wenyine nyine shamva imirongorerwe mibi nyine ni hatari. Ubwo si ubwo murumva umuntu yakora iki? Gusa nyine ndabakunda, umva ndabazirikana. Urubyiruko ndukunda kubindwibutsa gukoresha agakingirizo muri iyi minsi mikuru, ntabwo biba byoroshye. Amakopura bari gutwika impande zose, usanga umva mbese korodoro zo nta nubwo ubona aho unyura. Bavandimwe, inda zisoza umwaka muzirinde, mwoka byaramwe. Umva puridansi hafi aho, abacuruzi namwe muzirangure kuko hazaba hahiye, hagomba gushya. Umva ahubwo se ngenda mutira heko hagize unsayidira basi akemera kunkunda muri no minsi mikuru. Bakunzi ba Mimenya TV, havuyemo umuntu wihangana akazankunda mu minsi mikuru. N'ukuri rw'Imana ntabwo byoroshye, njye ndumva bitoroshye pe. Umva ni hatari, umva iminsi mikuru ibitwika, abana baba biyumva. Umva ntabwo byoroshye, nzaba numva bizakurikira njyewe rwose. Gusa abacuruzi nyine umva ntabwo byoroshye, utabashije gukoresha prudence nyine yagana family planning. Hari agashinge k'amezi 2, ak'amezi 3, ariko nshuti yanjye iminsi mikuru ntizagushike ngo utwarinda utateguye. Niyo mpamvu mvuga ngo kwirinda inkunga ikomeye. Ariko hari umunsi wo guserebra kuko usoje umwaka, ntabwo ugomba kuba ufite happiness nyine, wumva umeze neza, wumva ufite feeling ya dance idasanzwe. Mara ngiye hatangiye gushya, natangiye gushyuha imyenda, natangiye kuyinaga hakiri kare, ahubwo mumfate ntaraniruka. Ubwo niba ntangiye kunaga imyenda noneho muri 10 na zingahe, noneho urumva 22 nzaba ameze ute? Nzaba ntacyambara. Natangiye w'abagabo ndabakunda, muri abana beza. Abagabo ako n'Imana ikunda abagabo, simubizi se? Ahanjye meme nikundira abagabo rero. Ariko hagati aho noneho umva umushyuko apfiriye umeze nabi. Umva ni hatari kabisa, ndumva nkeneye kugira ukuntu nyine mbese nyine ngagira uko nanjye nigenza, ndumva meze nabi kabisa. Umva ngero singura umuntu, umva ngiye nyine nshaka kugira nyine umuntu ufite gahunda ze tugire bataragira. Muze tugire bataragira mwoka byaramwe. Umva
umuntu uzi gukubita fresh nyine umuriro ukaka, aho ngo ni wowe ukenewe. Ni wowe ukenewe muri ino minsi, mba ko njye nkeneye kugabanya umubyibuho. Kandi babindangiyemo umuti ngo ni ugukubita ukaba ufite muri gahunda nyine kubitira umwana fo, ku buryo nyine ibinure byose bishira mu mubiri, ariko mwabaye muti. Niba umuntu avuga ngo ni for tanka, murumva adakeneye kugabanya, si ubwo iyo tanka niyuzura murumva itazanazanaho n'urubobi, mwabaye muti. Ntabwo byoroshye, mva noneho rero ni kuri Mimi Nyawe TV, hitangiye itangazo ry'iminsi mikuru. Azo murabona ukuntu nabyibushye rero mba nanumiwe, mbona no kubera imibyibuhire amatwi nta kigaragara, ijosi ryaragiye, sinkibasha kujya sinkibasha kugira ahantu njya. Umva ubu ngubu gahunda zanjye zose ni mu buriri, ubu niho bibera. Umva ibintu byose ubu ni mu buriri, nta kubyuka nta kuvaho ndi, gahunda zose ni mu buriri, ubu niho bibera. Ni kuri Mimi Nyawe TV rero, ndabakunda. Umuntu wese wampaye subscribe nshuti yanjye, umunsi nahembwe hagomba gushya hakagurumana hakaka umuriro, umva tugakanda amazi tugakanda abana. Umva inzoga ni baby nyine, harya ninde wabiririmbyera ngo ni inzoga ni baby. Umva buri wese nzahamagara azaze yitwaje ni baby yiwe, kuza uri wenyine kuko hazaba ko mutari kumbaza ahantu tuziyakirira se. Ntabwo ubizi wowe, iyo mbitekereje noneho mbura ukuntu mbibabwira. Umva njye mbura uko mbivuga. None iyo ntekereje ibintu bijyanye n'iminsi mikuru, mva mba nashyushye, mba ndi gutogota. Umva nta makuru mufite mwebwe. Nzanywera kuri kontwari noneho akarusho. Njye rero nikumburiye abantu bambwira ngo ndi mwiza, ngo nkora ibiganiro byiza, ngo shango Mimi ngo ufite ibitama byiza. Asubwa kuki mudaheruka kubimbwira? Mwabona ntakeneye kubebezwa, mwana ntari bebe, ko mudaheruka kumbwira ko mfite ibitama byiza. Cyo ntago muri kubibona. Mana we umva ubu ndimo ndategura kujya gutanga itangazo kuri radio ko nyene umugabo umunsi mwumvishe ngo Mimi Nyawe arashaka umugabo ntibizabatungure. Ubu nawe ngiye gusimbura Joyeuse ndakanyagwa na nsakuze mvuge ko nshaka umugabo, ibi ntabyo mpora mbivuga muri silence nkabona mutanyitayeho. Ngumva none ngiye buri gihe mvuga nshaka umugabo, aho murabona ntakuze, mwabaye muteko. Ni kuri Mimi Nyawe TV, ndimo ndabategurira igisirimba gitwikana no kirenze cya kindi cy'umuriro cy'abantu nka batatu. Mwiteguye gute kuzabyina? Ariko mjye mwihangana niba muri kurana n'aka video namwe mu bifiringe mubyina nyine. Mva ni hatari rero, ndabakunda, ibyiza biri imbere mbahoza ku mutima indani, muri abanjye forever. Goodbye.